melodie ariko se wowe bayo hamaze imyaka ubuzima n'imyaka, reka mbivuge zikamwe zitahanye melodie hamaze imyaka n'imyaka hari ikibazo, reka tukite ikibazo mu buzima busanzwe. Iki ngiki ni ikibazo, nubwo wenda muri showbiz gishobora kuba ni strategy, ariko mu buzima busanzwe cyangwa nk'abafana uko babibona byamaze kuba ikibazo ku makimbirane yabaye hagati, cyangwa tubyita amakimbirane ku bibazo biri hagati yawe na The Ben. Turaza kuvuga nk'abafana tubyita ibibazo, ubwo ushobora kutabyita ibibazo. Ibingibi bikavugwa ko melodi waba ubigiramo uruhare. Ibyo bitewe n'iyihe mpamvu duhostinga The Ben anyura ngaho umunsi umwe yaravuze ati ikintu cyambabaje ni ukuntu nahuye na Bruce Melody mu kabari kamwe i Kampala, nkamufata nkamubwira nti my brother turahuze, inkoni turayiguhaye ya mbere kuko uri umuhanzi ushoboye. Melody iyo compliment no kumva ko nkuko abitubwiye ukigera nga nk'abakuru bawe bakubangirije mu muziki, reka tubivuge uko bashobora kugwereza iyo compliment, bagura ko bari proud yabo. Wowe ibyo ngibyo ntubikozwe, ahubwo ugakoresha amagambo yo kumukubita inkoni kunda, ugakoresha n'andi magambo yagiye aza aha hantu, ibintu bikagenda bigahindura isura. Ikibazo kiva kuki? Ese ubona ko hari umunsi uzagera wowe na The Ben mukicara tukabona mushobora wenda no gukora n'indirimbo hamwe, izo ndirimbo zagiye zipfuba ntizibeho, tukabona igihe kikagera nk'abafana tukabona muri kumwe? Wagira ikintu usubiza? Iyo rero ndi kuvuga gutya wenda ngirana ibiganiro n'abantu, ntabwo mba mfite ahantu nanditse utuntu ndi bugende nsubize. Ubwo ibyo nibyo nagombaga kuvuga icyo gihe, kugira ngo rero nirinde ibyo bintu, kubera ko murabikabiriza mukabikuririza mukabikoraho amakomenti abiha uburemere bidafite. Uburemere budafite ni ukubona mushiki wa The Ben ari kuri imbere ya kamera, nibwo uburemere bukeya muri kubiha. Wenda n'uwanjye yararize nuko ati hanyuma ibyo ngibyo nibyo mwita uburemere bukeya ho imiryango. Uretse gato, ni uburemere buke. Ntabwo nzongera kuvuga ku muhanzi uri ku mentioning, sinzongera kumuvugaho. Ntabwo uzongera kumuvugaho? Aho bivuze ngo n'ibibazo byararangiye, nubwo mutemera ko byari binahari. Oya, urumva? Uribuka akantu Ndahiro Valens papi yagukosoye? Harya bavuga ngo iki? Ni wowe wabivuze, ariko uwo yabavuze ngo ah biranjabutse. Ariko ntekereza ko kwicecekera byatanga amahoro kurusha gutanga opinioni zanjye niba hari abantu bibangamira. Kuko mwemeza nk'aho ari mu primaire ngo ariko ngo yaraguhobera gukanda. Kandi maze kuvuga ko ntazongera kubivugaho, ni wowe umeze nk'umwana wo muri primaire. Element. Niwe baramubwira ngo ntiwongere kureba mu idirishya agahita hari. Element garuka. Melody, umugabo isibo. Nyirisibo cyangwa umugabo wari manager wawe umufata gute Jabo? Jado. Jado ni umuntu w'umugabo, ni umuntu twakoranye akazi kagenda neza, igihe kiragera kararangira. Ndamushimira ku bwitange n'ingufu zose yakoresheje kugira ngo ibintu bigende neza. Ni iyihe ni ukwiye kuvuga ko abanyarwanda cyangwa ko abantu bakurukira umuziki wawe kugira ngo dreams zawe zize nk'uko wabitubwiye mu kanya, cyangwa nk'uko usanzwe ubivuga ko ari wowe uzashyira umuziki nyarwanda ku rwego rw'internationale? Melody, niki ukeneye ku bantu badukurikiye hanga cyangwa kuri fans base yawe kugira ngo fan base whatever icyo mbakeneye ko mbese cyongera ba kubaga Soweto ikintu nkeneye ku bantu bose bari kutwumva uyu munsi ni ukumfasha kw'inzozi zanjye zaba impamo, ariko ntibabikorere njye gusa, bakabikora batekereza ko ejo nabo babyara abahanzi, bakabikora batekereza ko babikoreye igihugu, babikoreye ahazaza h'umuhanzi. Kubera ko nk'ababyeyi banjye ntabwo bari abahanzi, ariko ndebera aho bigeze, dore ndi umuhanzi. Rero iyo ukoze ikintu cyiza ugasapotinga, ntimunabikorere njye gusa, mubikorere na Ele, mubikorere Chris Easy, mubikorere Kenyso n'ababwiza n'abandi, kubera ko umuziki urabona nta zahabu tugira, yewe nta peteroli tugira, ariko umuziki dushobora kuwuhinduramo ibyo bintu bigashoboka.
kuko ibyo ducuruza nk'abanyarwanda ni twe ubwacu ducuruza ibyo tuzi ibyo dushoboye. Okay, urakoze cyane. Mumfashije rero guhindura inzozi zanjye impamo. Naba mufashije abandi bahanzi benshi ahazaza yewe n'uyu munsi. Urikso itegura ngiye kugwereza ijambo nawe ugira ikintu baza na Wosokim na Eric n'abandi bamwamanitse ibiganza n'abandi musaba ijambo naje bazamure. Melody hari igihe kigeze kubaho igihe wakoraga umuziki ku buryo wagera imbere ya audience y'abantu navuga bafite platform na mini profile zikomeye ku buryo ibyari kubaza ngo ucezereza ngahe nigeze kumva interview igihe mu myaka ya ucezereza ngahe n'imyaka yo kumva ushobora kujya muri Rwanda Day uri umushyitsi cyangwa ugiye kuganiriza abahari. Melody, imiziki yatandukanye gute umuziki nyarwanda ugeze muri iki gihe? Umuziki nyarwanda urakuze ungana ugeze ahashimishije kubera ko uyu munsi niba umuntu nkanjye atunzwe n'umuziki gusa nkaba mfite umuryango nkaba mfite abantu benshi dukorana kera byari bigoye. Ntekereza ko ari nayo mbogamizi wenda abakuru bacu bahuye nayo ikomeye kubera ko umuziki ntushoboraga gutunga umuntu wonyine. Ariko ubu ngubu birashoboka kiragiye rero cyabanje bwo byari bigoye ariko njye nashimira leta atari no kubaka ibikorwa remezo gusa ahubwo no kuduha internet ikwiye kubera ko internet ni iri mu bintu bikomeye cyane byatumye umuziki ubasha kugera ku bantu mu gihe gikwiriye none umuntu akaba yakwikorera playlist ye atabanje kunyura kuri radio ngo ategereze bari umucurangire gusa cyangwa se ngo arye muzasabwe wenda avuga ati nitwarira Imana Joseph mu nyihangane niba hari umuntu witwa gutyo n'urugero nari nkoresheje nashaka kumva indirimbo ya Bruce Melody. Uyu munsi ujya kuri platform umviraho umuziki ibe Spotify cyangwa YouTube cyangwa Apple Music ukikorera playlist ya ukumva indirimbo ushaka. Ibyo byaradufashije cyane hanyuma rero na leta itangira kutwumva batangira kubona ko koko umuhanzi ari umuntu wakubaka igihugu agasora bityo batangira kubaka ibikorwa remezo badufasha inzego za polisi zikajya zidufasha mu bijyanye n'umutekano nari impari nyine ibyo bintu byose bihinduka bikajya ku rwego bigezeho nona. Umuziki rero ugeze aharyoshye ntabwo nibaza ko uyu munsi hari umwana wabwira umubyeyi ko ashaka gukora umuziki umubyeyi akabyanga nk'uko bajyaga babidukora. Nsoreza kuri iki kibazo hanyuma wisa muhi ijambo Melody. Nimwe muri studio zaje cyangwa muri zimwe zaje zije abantu baje muri business umuntu uje gukora investment ubona iyi studio cyangwa uyu mugabo hari tafari amaze gushyira muri iyi industry y'umuziki tureke byabindire kanze noneho reka nigire ikimara nta nkaho ntaza mabiye ubona hari itafari amaze gushyira cyangwa agomba gushyira kuri uyu muziki hari impinduka kuva uyu mugabo yaza akagaragaza imbere y'itangazamakuru ko agiye gukora investment mu muziki cyane kuko njye nkorana nawe mbasha kubyibonera nyine biba ariko n'abatabibona uko ntago ntekereza ko nabamaze kubyumva no kubimenya n'abatabibona uko akwiye kuba bumva kubera ko nta muntu twaje hano gushimisha twaje hano gukora business ni njye ushimisha abantu ndi kuvuga ubwo mu bijya wowe uri kuvuga business nta muntu ukora business asetsa cyangwa se yitaye ku by'amarangamutima cyane ukora ibyo ukwiye gukora warangiza ukabihemberwa rero njye nk'umuntu ubireba unabibamo ndabibona cyane na vision ya 155 ndayibona kandi ntekereza ko ibintu bizagenda neza. Ubwo rero itafari bwa mbere kubaka studio ukabona hakozwe bana hakozwe jugumira hakozwe food etwa hakozwe indirimbo zagiye ziba nini zigakorerwa muri iyo studio nibaza ko nta muntu wagakwiye kuba atabona ko nyine hari ikintu kinini kiri kuba. Icyo kibazo ndumva tutagakwiye kuba tugitindaho cyane kubera ko ibikorwa ubwabyo birigaragaza biranivugira. All right, Wilson, unmute your mic. Yeah, thank you. Kibazo je nashaka kubaza Bruce Melody. Ejo bundi muri Rwanda Day namubonye ahantu yari yicaye impande y'umushoramari ukomeye Masai hirya gato Fast Lady
n'abandi bayobozi bakomakomeye. So muri uriya mwanya wicaye hariya nguwe nka Bruce Melody uzi novuga kahise kawe mu muziki ibyo wagiye uhura nabyo wiyumva gute? And ikibazo bifatanye n'icyo ni iki wabwira umwana ukiri muto ufite inzozi zo kuba umuhanzi mwiza ashobora kuba nakurenze ariko uyu munsi bitewe n'imbogamizi ari guhura nazo urabize ibintu bya promo kungene abahanzi mu Rwanda bataramenyekana bakizamuka kugira babone n'ababafasha kuba promoting ibintu bibasaba ubwitange buni cyane. So ni iki wabwira uriya mwana ufite izo nzozi zo kuzaba umuhanzi mwiza ashobora kuba narenze Bruce Melody cyangwa abandi bahanzi bakomeye bari mu Rwanda? Hama ikibazo cya nyuma, wowe nka Bruce Melody twagiye tubona nubwo wavuze kutongera kubivugaho, twagiye tubona hari ibintu by'ama beef biba hagati yawe na The Ben n'abandi. Eske nta kuntu kuko tujya tubona mu bihugu bimwe bimwe beef zishobora kuvamwo business, like zishobora kuvamwo ikintu kiri positive kitari negative, hakugira abantu bahore mu matiku ngo Bruce yavuze ibi kuri The Ben yavuze ibi. Nta kuntu ubona eske hararenga inkombe ku buryo beef zanyu cyangwa mwajya mubikoramo ibintu biri positive nkuko tujya tubibona mu bindi bihugu babigenza? Murakoze. Ikibazo cya mbere ambajije ukuntu niyumvaga muri Rwanda Day. Icya mbere njye nababwira nuko buriya nta n'umuntu umenyereye kwicara ahantu hari abantu benshi. Noneho birenze ibyo, noneho babayobozi amasa nari mfite ubwoba, none se nkubeshye? Hari ukuntu numvaga nyine, hari ukuntu numvaga ntari kuba njye, hari ukuntu nyine urumva akantu k'ubwoba kagenda kaza bikaza, noneho kugira igihe bakakubwira ngo jya imbere uvuge ijambo abo bantu bose bagutega amatwi. Ewana ni hatari ku muntu umwe, biriya bintu birakomeye ku muntu umwe kabisa. Numvaga dukeneye ikipe yari kumfasha kugira ngo bibashe kugenda neza, ariko Imana ishimwe nyine nahatambukanye umucyo binagenda neza, ndabishimira Imana. Icya kabiri urumbwiye ngo ikintu nabwira umwana ufite impano ushaka gukora umuziki uruta uwanjye, namubwira ibintu nka bitanu. Icya mbere ni ukugira discipline, icya kabiri ni ukugira discipline, n'icya gatatu ni ukugira discipline, n'icya kane ni ukugira discipline, n'icya gatanu ni ukugira discipline. Kubera ko abantu ukorera ntabwo ubuzi ari bande, ntubuzi abantu ibintu byawe bizageraho, ntubuzi uzagufasha imbere. Hari nk'abantu natangiye gukora umuziki ari abana, uyu munsi akaba ari babayoboye okinandi simvuga ngo natangiye gukora umuziki ari abana ngo mugire ngo njye sinari umwana, nanjye nari umwana. Urumva uyu munsi akaba aribo bayoboye ibigo bikomeye runaka. Rero tekereza wenda nk'iyo nza kuba hari imyitwarire wenda mibi yandanze imbere y'abo bantu, uyu munsi dushobora kuba twaba byari ibishoboka ko nakorana n'abo bantu, ariko ntibikunde kubera imyitwarire yanjye. Icyanyuma nabwira uwo muntu ni ukwihangana kandi nyine ugakora ako kazi nk'aho ariko kazi ufite, kubera ko nta kandi kazi wavanga n'umuziki ngo byoroshye. Kuko abantu benshi bakiri bato ntabwo bashaka kuvunika, abahanzi benshi ntabwo bashaka kuvunika. Nicyo kibazo nabonye nyine gituma kinagoranye nyine kuri bamwe kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Kwiyemeza kubikora byanga byakunda nicyo cyonyine cyagukura ahantu unabashije n'abandi bahanzi, nicyo cyonyine cyabafashije. Ibyo gukora amabifu rero akabyara inyungu bishobora kuba byakora, ariko wenda ntarabona abo twabikorana. Ndumva mbisubije. All right, so thank you so much. Oswakim umunyamakuru wakasa mutwe, ijambo ni ryawe. Gode pala urakoze cyane. Reka subire. Introduction yawe ni isambu. Bruce Melody yabakuru. Amahoro amahoro cyane. Tsinda kabisa. Iyo ndamukanye urayizi? Tsinda. So ubwo rero ntabwo iki gitaramo nari bugitangwemo. Igitaramo cyaremeshejwe na Bruce Melody, umuhanzi ubu kugeza magingo aya
wakoze ibi bintu by'indashyikirwa abandi batarageraho. Mbere twajyaga tuba ko nta wanyura kuri Cecile Kayirebwa, ndabona simbizi buri wese afite uko abyagenga, ntekereza ko utari wanamunyuraho, ariko muri iki gihe cya .com uri hejuru kandi na hariya muri Rwanda Day wavuze ibintu byiza uti kera numvaga ko bavugaga Rwanda rw'ejo nkumva ntibindeba. So buriya hari abantu n'ubu ngubu bumva bakiriho abantu ugasanga umuntu afite imyaka 30 ariko ariyita umwana. So abazi gukurikira buriya wabahaye isomo urumva. Hanyuma nagira ngo nkubaze Amaji the Black mubanye mute muri iyi minsi, ubona abayeho neza? Hanyuma ushatse wajyana mu mateka yawe nawe ukayasangiza abantu bari hano. Ikindi kibazo kindi kito Soweto ese bifitanye isano na hariya muri Afurika y'Epfo iryo zina. Icya gatatu ubona abanyamakuru bo muri mainstream media televiziyo radio bagifite ingufu cyangwa YouTube yari wakubise ku bijyanye no gutuma indirimbo zanyu zikundwa? Urakoze cyane, reka no kwiharira ijambo. Ibibazo byawe mwoto reka mbere kuri Amaji the Black ni umuhanzi abantu bakunze cyangwa n'ubu bagikunda nk'umuhanzi ukomeye, ariko kuri njyewe si ibyo gusa. Amaji the Black mbereye nk'umuvandimwe, twabanye igihe kinini, tubana mu bihe byinshi bigoye, buriya ibihe byinshi byanjye bisekeje, ibibabaje n'ibishimishije inshuro nyinshi nabibanye na Amaji. Kubera ko nibuka hari inkuru ntavugira, ariko nari kwanza reka nabivuga, none wa mugani wawe zikamwe zitahana cyangwa zitahana zikamwe cyangwa zinabyihorere. Amaji nari mfite kontra muri Super Levo, ariko tutarasinya. Twaremeranyijwe ko bazajya bampa 50%. Noneho Riderman abona utuzi tubiri ariko ampa kamwe. Njye nk'umuntu wumvaga ndi munyakazi hari muri 2014, nk'umuntu wumvaga ndi munyakazi, nanjye nari mfite akandi kazi Gisenyi, ariko ndavuga nti reka mbanze nkubitaka ke Kigali mpite manuka Igisenyi. Ikigali hano twari kuririmbira hari Nyamirambo, mba ndashogosheye ndaparika. MC ajyaho avuga utuntu twe akabashyizeho abatera amasiporo, ntegereza igihe cyo guperforma ingira cyangwa kugera mpamagara Riderman 10 nabo bagiye mu bintu bya gumaguma ntago ari kwitaba. Fata umwanzuro wo gukansoringa icyo gitaramo cy'i Kigali kubera ko nabonaga kiri gutinda kandi ngomba kujya no kuririmbira b'Igisenyi. Birabaye ndababwira nyine umuntu wari wabyorganije, ndavuga nti rero ndabona muri gutinda kandi mfite akandi kazi ndagiye. Ngiye babahamagaye Riderman barambwira ati uyu muntu waduhaye agiye ataririmbye, urumva byari ibibazo njye Gisenyi ndaperforminga. Sinkamenye ko witwa bosi wacu nyine icyo gihe, ariko urumva sinari ntarasinya, njye numvaga ndi free. Sinkamenye Amaji rero yari yafashe ibyo bitaramo dukora bosi atabizi abyita izina. Muti yari yarabyise atere, yari yarabyise cin. Ku buryo ntitubivuga imbere y'abantu. Yabyise? Nta muntu umenya ko ci gutyo nka tayici. Ci bisobanuye? Agatara muri bukore lebo itabizi. Mama magamati nawe mfite agaciro rero ngiye Gisenyi. Ubu nkurikiranira nyine amakuru y'igihe turi buze guhurira n'umusaza, ubona agomba kujyaho nkagaruka akaba ariko tuganira ku bya kontra. Ubwo Riderman sinkamenye ko yajyanye na Richard nyine wari boss wacu icyo gihe. Riderman abararakaye ababibwiye boss, ariko we urumva nta cyaha Riderman afite muri ibyo bintu, ko yampaye akazi sinagakora tutitaye ku byo nanyuzemo. Nta kintu mubaraho, we yarababajwe nuko ahantu yandangiye mbega mba muteje. Boss barabimenye abarampamagaye ati uri he, ariko ubwo Amaji namuhamagaye mubwiye ko ngiy'Igisenyi ngo ndebere, ahita amwira ati wapa ubwo ntunsige reka nze tujyane. Uri he? Nubika fone mbwira Amaji, arambajije ngo ndi. Ndamubwira ngo ndi i Kanombe, ariko mu by'ukuri sinari i Kanombe, nari i Gisenyi.
ati ndaje nje kukureba ndagushaka ntihoya wiza kubera ko nari nsimbukiye Kabuga ndaje ati nta kibazo ni Kabuga uri ntacyo naho nahagera arampagama amaji rero agira inama arambwira ati mubwiza ukuri n'ubundi wafashwe byarangiye mba ndamubwiye nti rero ukuntu bimeze nakubeshyaga ndi igisenyi wagiye gukora iki kuririmba kuki utambwiye hari ukuntu rero nyine iyo wubaha umuntu hari ukuntu utamubwira ngo ntabwo turasinya niyo mpamvu numvaga tutaratangira gukorana mbura mu by'ukuri ikintu mubwira ahita ambwira ngo nugere i Kigali uhite uza kundeba ati nda hano hitwa kuri Safintra ni uruganda rwakoraga amabati sinzi niba rukina yakoraga mba ndashogosheye ngiye kumureba abarambwira ati kontra yawe ngiye kuyizirika 50% ntayo ugomba kubona nzagwa 30% nanjye na Maji tubiganira ariko icyo gihe nari ndi ibibazo byinshi maze gupfusha mama n'ubupfubyi na kariyeri igoye muziki uri uravuna cyane utesha umutwe cyane cyane iyo umuntu ataragira imyaka nyine yo gufata imyanzuro ikomeye Amaji ni wambwiye ati mva nkubwire rero korera 30% nta kundi turebe ko at least umuziki wakomeza ukabaho ndambwira none se kandi njye ufite amafakturi yose yo mu rugo ibintu byose niyo byishyura ni iki arambwira tumva tuzajya twiyaranje nyine dukore iki mu rugo babone nyine nawe ugira icyo ubujyanayo urumva rero Amaji ntago ari umuntu twabanaga nk'umuhanzi ni umuntu twaganiraga ibibazo bye ubwo mvuze ibyanjye ko ibye ntago mbifitiye uburenganzira imibanire yanjye nawe kugeza ubu nubundi ntago ari imibanire y'umuhanzi n'undi muhanzi hoya ni imibanire y'abavandimwe turavugana tuvugana kenshi kandi umwanya munini kenshi na kenshi n'ibintu anyuramo byinshi ngenda mbimenya ariko nyine rimwe na rimwe abantu bavuga ko tutakibanye neza n'iki ndabyakira ndabyemera ko nta kindi nabikoraho ikibazo cya kabiri kubera amagambo menshi mbabwiye none aha ndakibagiwe wanyibukije mwana Oswaki Okay, yes, ndahari Godfather. Yes. Yakubazaga nimba okay. Eh ndahari papi kandi merci kimbarize nta kibazo urumungu wanje. Osa kimu yabazaga kubijyanye no kuba radio presenters cyangwa TV presenter batarashimijwe na YouTube ukumenyekanisha ibihangano byanyu. Njewe mu minsi maze ngenda naragenze kandi naragenze ndabona. Ku isi yose mu Rwanda niho icyo kintu kiri kubona platform nyine nka YouTube iba nini igashaka no kuruta media ariko ntago ariko biri buriya niko tubireba kubera ko bo tubasha kubona numbers zabo ariko ntago wambwira ngo hari YouTube channel ifite abantu benshi rutsiro kurusha RBA ntago bishoboka njewe nk'umuhanzi nemera yuko abanyamakuru bakora kuri media zitari online bagifite ingufu nk'izo bari bafite ahubwo hari ikintu cyaduhumye amaso turarangara nanjye mbibonye vuba mbimenye nkuze twararangaye twirengagiza reality nyine tukavuga ngo umuntu yagiye kuri internet wenda nibwo abona abantu benshi bamurebye ariko inshuro nyinshi usanga abo bantu bakurebye uri kurebaho baguhumye amaso ukibagirwa ko hari radio ikavaringa igihugu cyose ushobora kujyaho igihugu cyose umuntu uri guhinga umuntu uri mu modoka muri kwasiteri ariko yumva so nemera ntashidikanya ko mainstream iki lidinze nyine muri media Bruce Melody. Yes. Mbere yuko ukomeza nagira ngo nkubwire ko uri umuhanga ufite ubwonko bubona ibisubizo vuba cyane. Nushaka gukora igitaramo i Rubavu uzaze muri mu kiganiro Zinduka. Ebana, nituvuga ni segonda rimwe gusa. Abanyarubavu bose bazakumva. Bose. Kuko niyo radio bumva nta yindi bayivanga nayo mu gitondo. So nukuvuga rero ngo nimuguma online mukumva ko ari muzamenyekanishiriza ibihangano byanyu muzajya mujya gukoresha ibitaramo inyagisa niteguye ntago bi
ntago bijyangeza ku rwego rwo kumva ariko rahaga ushaka papi uzi gusetsa nkare ku muziki se shaka ngakora iki papi ashinga busheri urumva umu namenye neza ibyo nshoboye gukora hakiri kare mbirimo kandi rwose nta kintu kimeze nk'amagambo cyangwa urubuga ntago ibyo ngibyo numva biri ku rwego rwo kunkura mu kazi nsanzwe nkora kandi nzi naho ibyo biraba bikagenda bakaza ibindi kandi ni umuntu ucunga neza murasanga nta bantu bibagirana vuba nk'abanyamakuru uzi impamvu abantu bagira gutyo baka umunyamakuru bakamuvaho bose ukabona nta muntu ukimushaka ni ukubera ko ibyo bintu bikora bikarenga ubunyamwuga bigahinduka urwango abantu barabibona ntago ari ibintu wakora bikorera ku karubanda abantu bagera bakakujije ko ibintu dukorera imbere y'abantu abantu sabasazi abantu dukorera sabasazi barareba nabo baritegereza rero umunyamakuru wabashije kumara imyaka 10-15 akora akazi ke neza ni umunyamakuru koko niyo mpamvu uzajya kubona ukabona nka bamwe barahinduye bigire mu kandi kazi bagiye hanze biba byanze ntago ari bose ntimunyumve nabi ariko abenshi nyine bakwepa no kubera ko babona ko nabo abantu batangiye kurambirwa izo konsepti zabo reka mbaye nk'urugero nawe zikamwe zitahanye n'ubundi ntatuzi yamvomeraga DJ Adams si we wavugaga yahoraga avuga ibintu byo gushishura abanyarwanda imiziki barigana nta innovation nta kintu gihinduka buri kiganiro cye cyose aza avuga ku bahanzi nabo bashishuye abafana bageze aho barambirwa kumva ibyo bintu ko nta muntu uhora yumva wa mugani wabyo navuze kare indirimbo imwe rero iyo ukora ibintu bibi abantu bagera bakabibona nabo bakakuvaho nyine ntabwo dushobora kubihindura ko ntitwavugwa kurusha uzi buriya hari ukuntu mujya muvuga ngo twita ngo hano mu Rwanda nakasa mutwe ariko uzi nka twita abanyakenya bambwirira melodi wakiyahura rero abantu abahanzi baravugwa ibyamamare biravugwa nta bundi buryo byagenda ngo abantu ntibatuvuge mu buryo buri negative n'uburi positive byose nyine ugomba ahubwo wikuza ubyiteguye all right thank you so much Ndahiro yego rufite umubaza ndashaka gusoreza kuri bibiri hari cyose akimuye abajije ku bijyanye n'ubuzima bwa Amaji de Black uyu munsi wa none abona ko butari bwiza hari icyo melodi yitegura kuba yakora ngo buhinduke cyangwa se nawe abe yagira achievement mu byo akora icyo Oswald yari yakibaje nticyasubizwa ngiye icyo ndimo kuvugaho ngiye no gusoreza ari nagikwepye si nkina wagikwepye ariko ndakigaruye ikindi ndimo ngiye gusorezaho hari uravuze uti n'ubundi ntawe nsaba kanzanira utuzi zikamweyo zitahanye hari umunyamategeko hari n'umukobwa wibereye mu mahanga hari n'umwana bavuga iteka bagarura bakajya bimeze nk'abakomeretsa mu nkovu iyo hari ikintu kigiye gukorwa nka rubumu ugiye gushyira hanze cyangwa iki usanga hari ikintu kimeze nk'icyo tugira icyo tubwira ariko ntitumeshininga amazina y'umwana uyu mwana witirirwa iteka bakagaragaza amaritikire yo kuba wakurikiranwa ukanafungwa ubyakira ute icyo wakisubizaho iki nangushimire reka ngisubize okay amaji ndamugeraho bwa kabiri icya mbere ni uko njye mfite abana ndi umubyeyi nzi neza ibyari byo kugira umwana niyemeje ko ntazongera kugarura ubuzima bw'uwo mwana mu itangazamakuru kubera ko ntibikwiye habe na gato niyo mpamvu n'ibyo bibazo byose ntabwo nzi ukuntu biza muri social media kandi dufite inkiko dufite inzego zibishinzwe sinzi impamvu nyine buri gihe birangira n'umunyamategeko azanye ibintu muri media hari ibindi bibiri inyuma nyine ntashaka kujyamo no kwinjiramo cyane ubwo rero reka duhe umwana amahoro agira ubuzima buri prive nk'uko bikwiye nk'uko umwana akwiye kubaho uyu munyamategeko ugaragara mu itangazamakuru yaba aratanze ikirego mu nkiko nta rukiko rwantumyeho nta rukiko rurantumaho kugeza uyu munsi ariko reka tubirenge reka tubiveho nikomereze n'ibindi neza ko respect yanjye ntabwo ari kubaza iki kibazo kuko namwiyamye tuhano turi mu muziki tubibutse ko Bruce Melody afite indirimbo ya Soweto cyangwa Sowero cyangwa Sowe nk'uko twabyumvishe wise ku Musa so ibi ngibi ntabwo ntekereza ko papi ndeka urabizi ndwara n'urwara kongera uvuge Sowero my friend I'm living abroad. I'm not the local person. Urumva
it's sorrero whatever niho gusowinga ndaki melody wiseka bese tuvaho ngaho tugaruke mu rumirwe iki so tugaruka tuvaho ngaho ndahiro urabizi intambara ndwana aha ngaha kenshi nukwamagana abantu binjira mu miryango y'abandi ngiye umuntu winje mu muryango wundi ukareka gukoresha se impamvu mbigarutseho babari uyu munyamategeka aza mwitangaza aza muri media atagiye mu rukiko habuze media ari ingiye turi guhungabanya uburenganzira bw'umwana ibyo bizicyaha nabikorwa ngo bizajya mu nkiko niyo mpamvu umbabarire kandi urabizi umusa ibintu ya urabizi ko nibyo nicyo kintu niba nyiri ubwite ahangaha ibyo bintu bishobora kujya gutangaza amakuru niyo mpamvu wabonye no kuri iyi kese murabizi kubera shondoro ketani n'abantu no kwandika n'umwe na Bruce Melodano murabizi ntiducana uwaka atari uko mbanga ahubwo nanga ibibazo bagira nk'ibya nyina wabizuru nk'ubu ngubu nka melodi nkundi ibihangano byo narabivuze kuva mbere ariko nababwiye ko bitewe na team agira ye ntemera irimo mayika irimo shondoroketa ntabwo inzoka zirandya ndumva nkubwire nongera kuvuga shondoroketa ok reka mvuge karomba hari karomba ari shondoroketa byose si bimwe ok si izina rye ryo n'uzi waba leta tukivugira ku muziki nawe nta kibazo ok tuve oya nta kibazo na kimwe ndi bukwe kuri munsi ibibazo njye abantu bafite babimbaze icyo nashaka ni uko ibintu byo mu muryango so tuvaho ngaho rero melody kamaze gusubira kino kibazo hanyuma noneho dufate gore gore cyangwa se muhungu uyu muntu ariko se wazi icyamaji ntaragisubiza ariko icyamaji ntaragisubiza ndahita ngiye ariko gihero kamaze nsomera n'iki nkabisubirize rimwe hanyuma kandi twihute abamara kwazi bazo bamanuke hanyuma hano dufite se muhungu mbere yuko amufata harima wazamuze ikibazo ukakibaza hano harima agize ati aha mbariza Bruce Melody mumbarize ngo iyo arebye aho umuziki wacu ugeze ese yaba ateganya to collaborate with Nigerian artists since they are the one carrying the African flag in the music industry globally. Ikindi, we are so proud of his progress. The whole village is proud of him. You can mention my name, it's okay. Ikikibazo bagisubiza gute melody. Ugirangira uta mention izina ariko hari mazamuka. Nuwo bita harima nakasa mutwe. Uyu nguyu niwe mama w'imihanda hano. Nakasongo nyansasa. Indirimbo narazikoze nyinshi cyane n'abanyanigeria ariko mu buryo bazi sima mu dikwisubiramo nuwo bita arubaze kandi muhaye woni intonge gufungura mike kuko ntabwo bikwiye komeza indirimbo nakoranye n'abanyanigeria benshi inshuro nyinshi nibo bagiye babinsaba rero indirimbo inyinshi ni izabo ariko nanjye arizo mfite zanjye muzagenda muzumva ntanugara abanyanigeria gusa hari n'abandi banyamerika turi gukorana kubera rero ukuntu mbemera bya danje reka mbareke mukomeze bamwifitiye amatsiko naho ubundi mu miziki ntago nteganya kubatenguha vuba utadutenguha se ntibatubeshye indirimbo na medi ejo bundi sinabyumvishe indirimbo na medi watubwiye iki ariko se mwumva indirimbo zimeze nk'uko ugiye ntujya muri resitora ugasanga ari self service ugahita wiyarurira ibyo ushaka indirimbo zirakorwa zifata umwanya none ko mwakoranye indirimbo y'isi y'imana ntabwo wemere ntabwo uri umwemera mana melodia yiyeguriye imana mwakoze indirimbo y'isi cyangwa ndende umusatanike ariko umusatanike ariko ukora indirimbo zisanzwe kandi we ngo azakora indirimbo zihimbaza imana gusa njyanjye nkora n'indirimbo z'imana mwakoranye gospel music wege nzi ko ushaka ariko gwe ko mubwira ibintu bitarasohoka by'ibanga rikomeye mutegereze indirimbo ya Bruce Melody na Medi Medi mwasezeye muziki usanzwe akajya kuririmba gospel bakoranye indirimbo bwaherutse muri Amerika Melody niwe wabyitangarije turayitegereje ubanza utamukunda ndamukunda uzi ntambara na rwanda ndamukunda mutinganye so urakoze cyane Melody se muhungu uretse godfather attention Amaji the Black ahubwo umva twumvikane godfather uribuka ko wavugiye kuri space ngo yagurikije iwe ikanombe ngo ashinga studio ngo nabyo birarangira reka Bruce Melody agira icyo abitubwira n'icyo azabikoraho Amaji ni umuntu ukomeye mu buzima bwa Bruce Melody twajya ngo niwamubyaye Melody subiza bari kumumuhata wasanga na business ya firigo ari wayimukoreye umva nkubwire rero nyine kumenyekana ni nakaza mutwe urumva ibyo byose biba bindiho ariko nta birenze nta kibazo Amaji ni inshuti yanjye gusa sinshobora kwinjira mu buzima bwe bwite wenda ko hari amakuru mbifiteho ngo mbizane aha abantu bose babimenye ariko ndamukurikirana umunsi ku munsi reka ndekeraho impamvu nagiye mbikwepa cyane ni uko ntashaka ko twinjiza mu buzima bw'umuntu bwite wenda nawe atigeze yishakira kuvugaho
ni inshuti tubanye nk'inshuti yagize ibyago ndamutabara yewe n'umuryango uretse nawe n'abantu banjye hari ukuntu ro tubanye kandi ibitagenda ndabimenya ibyo nshoboye gukora ndabikora ko numva ngiye kuvuga ibintu murakoze wavuze kuri usubize byose nabisubije murakoze cyane muranyuzwe papi niba nyuzwe sawa papi uranyuzwe yewe ntago nyuzwe ntago nyuzwe melody giye mfate yenda kunyuzwe ngo niba ngo sawa ubuzima uyu munsi wa none Madrid de Braca arimo ntago twabi papi ntago twavuga ku buzima bwa Madrid ntago turaje mu buzima bwa bwite ntago turaje mu buzima bwa bwite nibwo abarimo urebye ubwo uri kuvuga nibwo bwite nk'umuhanzi nk'umuvandimwe ejo bundi mufungura iyi nyubako iri mu mugi irimo ibikorwa byinshi bitandukanye ntago yigeze haboneka ari umuvandimwe wa presidence ikipe ya basket nturamutumira ngo aperforminge mu hariya byuburabone ayo kugura ibiro 10 by'isukari cyangwa umuceri njewe uruhare rwanjye nk'umusani kandi akaba nk'umuvandimwe yakagombye kuba tumirwa atagira icyo agenerwa nk'uri kumufasha nk'ufasha muri umuntu cyangwa mukuru we akagira uruhare mu kuririmbaho ngaha akanahembwa yanatanze interview kwa Yago aravuga ati nkurikije ukuntu nafashe melody ararira bijya ku karubanda ni nkaho yavuze ati melody namufashe mu maboko ariko nta kintu arimo kunyorosaho reka tube tugera no mu by'akazi ko adatumirwaho wateguye wamuritse album yawe y'imyaka runaka ntiyagaragaye kuri ntuza icyo gihe ho yararirimbye ariko noneho ubuzima buhinduki umva nkwereke kugira ngo tubyoroshye birangire vuba hari ubundi buryo mbana na Maji butari ubwo nari nabivuzeho kare ntabwo ngiye na Maji tubanye nk'abahanzi ntabwo ari ngombwa ko mutumira muri konseri zanjye nta nubwo ari ngombwa ko ibyama business mbimuzanamo ariko hari uburyo tubanamo hari nibyo mufasha byinshi akeneye kurusha ibyo byose uri kuvuga ahubwo wende ubwo nuko ntari ntajya imbere y'abantu mbabwire ngo nakoze ibi nakoze ibi nakoze ibi ariko we ku mutima we nawe mwicaranye yabikubwira alright kuko nk'indirimbo Amaji agiye gusohora ni njye wayishyuye video wow wabyumvishe papi ngaho ihangana uragaruka mu kanya nibyo mu bikari nyurwa nibyo mu gikari byo hari ibintu abantu batagira reka tugaruke tufata Semuhungu twihuta nyuma arubazi Semuhungu karame sava makuru yanyu ndabasuje Bruce Melody imyaka myinshi urakomeye ibintu bise bihindura isura Semuhungu rero Semuhungu reka mbere yuko mbaza ibibazo mbanze mubaganiriza ego kumanza kandi na 12 na 7 mba nigiri Bruxelles guperforminga mu bubiri harahiye abantu baza kwifotoza mu bantu banyifotorejeho na Semuhungu yararimo ariko nge ndabonaga ari umukobwa none so dakinyande none muri 2021 Semuhungu baramenyekanye niba tari na 2021 amenyekanye urumva imyaka yari ishize kuri aniveriseri yanjye ngiye kubona mbona Semuhungu yampostinze ndavuga nti uyu mujyambazi twahuriye hehe koko nuko ariko nitegereje mbona ni muri ya show y'i Buruseli ariko ibaze kuva muri Amerika nkaza gusapotinga i Buruseli urumva ukuntu mwemera ariko washyano uri w'imbere cyane ni ukurengeje ako kantu anyway ya usindege icyo yansize thank you kuba tubikujyo binaniwe umva kuba ngiye ndatangira ngo compliment kuba umuhanzi wa mbere mu Rwanda byose tubigarukaho gukora yoboye komereza ahubwo bikorwa bijye byivugira komeza duhe indirimbo cyangwa nta wundi muhanzi ndabona ukora ibikorwa kabisa kandi bikajya international nkawe so komereza aho rero iyo compliment sina nkunda umugabo nacyamaye iyo compliment ndayiguhaye uri umuhanzi wa mbere mu Rwanda abandi baza ari aba kabiri n'aba gatatu ariko uracyari uwa mbere so so nash ikibazo nari mfite kimwe cyajyaga kuri element ariko ndabona yagiye sinzi nimba aragaruka gusa ikindi nagira ngo baze mbaza nyine Bruce uza ufite hari album uteganya kuronchinga vuba cyangwa se haracyari iminsi bimeze gute
ubwo ku launching album no gukora igitaramo nyigaragaza. Oh yeah. Mhm. Ndabiteganya ndateganya gukora ibitaramo byinshi ariko ntabwo nigeze ntekereza ko album yanjye nzayikorera igitaramo ubwayo cyo gukora indi concept ariko ibitaramo ndabiteganya byinshi cyane. Oh bya wari wowe wabiteguye kugira ku giti cyane. Yego. Yego. Okay, that's good. Okay, icya kabiri numvise bagarukaho cyane na Godfather. Hari ikibazo wapfana na The Ben nyirizina cyangwa nibyaye n'iby'abantu baba bari kugira kuko hari igihe naje ndakuvugira baranko bitanu kuri space byahatari kubera The Ben na bamwe nta kibazo no kuri tugirana nta nubwo byoroshye ko twakigirana ni rimwe na rimwe ko hari ukuntu bigenda abantu ntibahurize ibitekerezo hanyuma wenda media nayo nyine ikabivuga ukundi ariko nta kibazo na kimwe nshobora kugirana na The Ben kubera ko ni umuhanzi nkunda indirimbo ze ibisigaye byose ni ibisanzwe. Okay, so Bruce Melody urebye ama company atunganya imiziki mu Rwanda ni nkize company ebyiri uvuga ati iyi ngiyi ifite standard kabisa international bashaka gukora indirimbo ukumva bakoze indirimbo nziza ukanyurwa ni nke company ebyiri hano mu Rwanda ashobora kutubwira ko nanyu ufite indirimbo nshaka gusohora vuba so iyo bazajya banyibukira bakavuga Eric rwose nawe yaradususurukiye niko ndagira ngo me recommendation ya mbere ni 155 ebyiri utekereza ni 155 ya kabiri ubwo ndi kuvuga nagwa nk'abantu nka batatu udakoreye muri 155 wakorera muri The Sound kwa Bob Pro cyangwa se ugakorera muri Kina Music. Okay, Kina Music. Okay, yeah. Thank you. Ndumva izo ngizo nzizi nanjye nanze wenda hari izindi z'ibyaduka n'aba naza. Anyway, that's my question. Kabisa ibindi ni element uranzamushaka mu gikari kandi komerezo kabisa nuko ntugacibwe intege n'abantu. Saba murakoze. Naho Godfather akasongo yihwa. Narya ngo nakasa mutwe narogenze ndabona umva Oswald yagiye Oswald nanjye anyway safa arubaze fata ijambo hanyuma Bruce Melody reba ibibazo ndi kukohereza byo ntashaka gusoma reba ibibazo ndi kukohereza ubona niba ari byisubiza ubisubize ndimo kugwa amasubiza arubaze abireba fata ijambo ya Bruce Melody ndabanje gushimira ariko kanze ndashaka kubaza ikibazo cyangwa kubera 155 AM idakorana n'abaraperi cyangwa abahanzi banyu bari amadakorana n'abaraperi wenda nge nagwa nk'urugero kuri point of view yanjye urebye ukuntu Kina Music yari imeze ari ukuntu yasaga nk'iyagiye munsi gato ariko yifashije abaraperi harimo Fireman na Peter isa nk'aho yagarutse ku murongo so kuki mwebwe mudakorana n'abaraperi icyo ni icya mbere icya kabiri wavuze strategy usigaye ukoreramo ko bitakiri ngombwa wenda ko usohora birimbo byinshi nka mbere wenda usohore wenda nka rimwe mu kwezi cyangwa mbese strategy wazivuze wenda nanjye nakubaza ubu ntiwari ugeze mu gihe cyo gusaba imbabazi aho wisabanebwe kubera ko wenda nabo strategy bakoragamo imeze nk'iyo nawe usigaye ukoreramo. Ikindi cya gatatu ari nacyo cya nyuma kuki mu minsi yashize twa appreciating ibyuko ariko kuki mu minsi yashize NBA muri NBA finals ziri kuba muri Western Conference bakenye indirimbo yawe iriya umwe na Shaggy ya kuki utabye appreciate nzo nkuko usanzwe ukora n'ibindi kandi biriya iri ari platform ikaze cyane gukina muri NBA finals nka kuriya cyanyuma wenda nashaka gusaba niba Aline Atoni Aline kirimo hano yafungura DM tukavugana hari umuntu wamushakaga murakoze ngaho mute nawe kugira akasa mutwe kabisa ahise atangiramo n'itangazo noneho ikibazo cya mbere yarabaje ku baraperi ntago studio ishaka abahanzi bashaka studio iyo ufite indirimbo nk'uko se muhungu avuze ngo wandangira studio nshobora gukoreramo indirimbo yanjye niko bigenda wowe wa approaching studio bijyanye n'ibihangano ufite ahubwo ubwo wenda abaraperi bashobora kuba batahisanga se cyangwa batarahiyumvamo gusa ubwo nyine igihe kizagera nabyo bikosoke.
element kokore indirimbo arubaze barabusubiza gute barabusubiza gute kuzi kufita mayiko tega matwi hanyuma urazana ibutanyuzwe wumve ubeho eh noneho yarari kuvuga ngo element akorera indirimbo miliyoni ariko buri studio igira standard nyine niba bitoroshye ko yakorera abantu indirimbo kubera ko ayo mafaranga ntaya hari ntabwo nibaza ko ari ikibazo cya studio cyangwa ari ikibazo cya L kandi nubundi riga igihangano cyiza ntabwo ari ikintu cyoroshye gukora ni ikintu gifata umwanya ni ikintu gizaba byinshi kandi twese ntabwo turi ku rwego rumwe nk'abahanzi hari abafite ubushobozi hari abatabufite tugerageza nyine buri wese agerageza kwisanisha naho ubushobozi bwe bungana nuko ubushobozi bwe bungana ikindi kibazo yarabajije cyari cya kabiri kiranja buterekana n'ukereza nabaza ga strategy usigaye koreramo kariyo nabageze nabyumvise nibaza ko ushobora kuba nyumvise nabi njyewe ntago nteganya kurekera gusohora indirimbo ko nazisohoraga ahubwo ndi gutunganya inzira zizajya zinyuramo kugira ngo zigere aho zikwiriye kugera ibyo nibyo ndimo gukoraho muri iyi minsi cyane cyane mu kumenya abantu bankorera publishing abantu bankorera distribution imikorere nyine y'umuziki uko umuziki usohoka aho ugera promotion n'ibindi byose ibyo rero nimara gutungana ko n'ibintu bisaba umwanya indirimbo zanjye zirongera zisohoke nk'uko byari bisanzwe ariko ntago wavuga ngo sinshaka gusohora indirimbo nyinshi ndi gukora album y'indirimbo 16 ntago bishoboka ushobora kuba wenda habayo kutabyumva neza icyo ndi gukora ndi kumenya abantu nkorana nabo n'uburyo dushobora gukorana nabo n'amakontrakti n'ibintu byose icyanyuma yarasorejeho rero nakinyibutse uburyo bagukinye muri NBA finals no bya appreciating none se umusa wagira ngo nkuremo imyenda kugira ngo ubone ko nabya appreciatinze wagira ngo ntere gatebe gatoki cyangwa wenda nagomba gutera nka za rondage mukahita mubona ko nabya appreciatinze ko appreciatinga ni ku mutima ni ku mutima kandi bantunze kamera nsuza abantu bari bahari kereka niba yarashaka ko mpita mpafominga urakoze Melody yanyuzwe yabyumvise nsaba abantu bamaze koza ikibazo warubaze waduhaye umwanya hanyuma Melody hano hari ikibazo umuntu yanditse ikibazo reka nkigusomere niba ntacyo bigutwara yaravuze ati hello okay uretse gato ikindi ntabwo ari cyo ikindi kiza kuza kukireba aramwe ngo Godfather watubarije Melody impamvu atajya avuga kuri papa we mu gihe agaruka kenshi kuri mama we na nyogokuru we Melody ntago nkunda kuvuga kuri papa cyane kubera ko yatashye nkiri umwana cyane ntago nagize umwanya munini nyine wo kubana nawe ariko ni umuntu w'umugabo ariko ubundi ku kindi kuganira nk'umuntu mureke mwana nisanzure ntangiye kumva ntari kuganira neza ariko ntibibazo namwe mubibaza bigugaraye umuntu wankoze kwanza agakora ubuzi bakavuga ngo genda ubeho yafashije imana kurema ndamwubaha cyane kubera ko umubyeyi w'umuntu akagushyira ku isi ukavamo umuntu w'umugabo nawe ukabyara abandi bana ni umuntu wo kubahwa cyane ariko ntabwo mfitanye memories nyinshi nawe ku buryo dufitanye inkuru nkeya nyine wenda iyo niyo mpamvu ituma ntafite byinshi byo kumuvugaho ariko abantu bamuzi bambwira ko ari umuntu w'umugabo cyane kandi wakundaga gusenga ubwo hari nk'abantu bari hano bashobora kuba banamuzi umusaza ni umuntu w'i Kanombe nawe nibaza ko ari ibyo ntekereza ko ariyo mpamvu kubera ko yapfuye ndi uruhinja ndi muto cyane Paul Sandy Wilson
tunyaruke ariko ariko harya gahunda ngo ni Soweto iyo Soweto turayikeneye ariko tukeneye no kumva ugira gutya uhiye abantu uziko abantu bari kwagira bakagira ngo twatumiye umuyobozi hari umuntu hari hari imenya mu karere ka Ngoma Melody agiye kwiyamamariza kuba umudepite agiye gukurikirana kwa Bobi Wine ntabwo bizakwemera ibintu uririmbe so